urabona hari igihe kimwe na kimwe ubona nk'umukristo yiriwe mu cyumba cy'amasengesho asenga guhera saa moya za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba, ariko nasohoka mu cyumba cy'amasengesho araza gutaha akenere kurya. Oya, abantu bagiye barya indyo mbi kandi mvuga ni indyo y'ijambo ry'Imana. Hari ukuntu bagiye batarisobanukirwa neza. Hari urumvise ejo bundi avuga ngo yakoze ubukwe afite igiceri cya 50. Sibyo? Yes, tubyanze ko Imana yabikora, ariko hirya y'ubukwe ubuzima buzakomeza. Niba utarateguye uburyo uzatunga uwo mugore, ni hahandi uzasanga nyuma y'umwaka umwe divorce irabaye. Ariko kubera kurubana buriya na kenshi n'amatiku aturuka hehe. Iyo udakora ukirirwa mu byuma by'amasengesho usenga gusa, udakora amatiku arazamuka. Wowe ubwawe uri wowe, nushaka kugenda nk'abandi bizakuvuna, ariko nugenda nkawe Imana izawukoresha iby'ubutwari. Abantu hano hanze uba mugufiya ngo dore uko areshya, wa muremure ngo dore uko kireshya, wabyibuha ngo kirarya cyane, wananuka ngo inzara yarakwishe, wakwiyambarira neza ngo iriya myambaro uriya mudamu ngo ayikura mu buraya. Nta kintu na kimwe ushobora kuba wakora munezeza abantu. Reka tubashimire kandi tubifuza gukomeza kugubwa neza. Dushimire abadukurikiye yaba ku Isezerano TV cyangwa se kuri Yesu Arakiza TV. Nimwe mu dutera imbaraga zo gukora ibi biganiro. Mwabonye rero kuri kamera turi kumwe na Prophète Bosco. Prophète bamaze kumenyera nk'umuhanuzi w'amabuye. Wirukana Sarongo rwose karakantu kakoza akantu. Kuri yani ko Imana we yatuyoboye, ariko Imana yabwiye Gideon aramubira uyende uko imbaraga zawe zingana. Kuvuga ngo rero nanjye bura niko nahagurutse uko imbaraga zanjye zanganaga, inyobowe n'Imana, ariko ntibisobanuye yuko buri gihe nkoresha amabuye. Hari ubundi ushobora gusenga mfukamye, ushobora gusenga ijambo ry'Imana rwa mu misenge mu buryo bwose bushoboka. Bushoboka. Umva rero kiragihe ndari mpagurukanye nyine amabuye ukareka Imana yari yagutegetse. Amasengesho yageze ku munsi wa kangahe? Amasengesho nageze ku munsi wa 30. 30 turayakomeje. Okay. Nabonye rero turi kumwe na Prophète Bosco, ngira ngo abanze basuhuza noneho abadukurikiye. Reka mbaramutse mwese aho muri, kandi uyu munsi nishimiye kuba ku Isezerano TV no kuri Yesu Arakiza TV. So amahoro ya Kristo nabane namwe inshuti zacu mwese aho muri, abari mu Rwanda, abari ba diaspora, abari ku mugabane w'Uburayi, muri Amerika, mu Burayi ndetse no muri Aziya mwese, reka mvuge ngo amahoro ya Kristo nabane nabo. Amen. Amen. Aha ubwo nakara kanyuze amatwi turimo tuvuga ibyo uko Imana yaguhamagaye kuri kiriya kibazo cya Sarongo. Uyu munsi noneho waduteguriye inyigisho. Murakoze cyane. Uyu munsi nzanye ibintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Bitanu byahindura ubuzima bw'umukristo. Wabyumva kabiri cyangwa mu buryo bw'amasengesho? Ni bubiri. Kuko buri yagiye yo nigisha mfata ku iterambere ryo mu isi y'umwuka ndetse no mu isi y'umubiri. Kuko buriya iyo uteye imbere mu mwuka gusa ariko mu mubiri uri hasi, ni hahandi n'ubundi uzongera usubire hasi. Kuko usanga akenshi abanyamadini batubwira iby'umwuka ariko iby'umubiri ni gakeya. Ni gake cyane babitubwira. Izo nyigisho rero usanga zituzuye, ziba ari inyigisho z'igice, ntabwo ziba zuzuye neza. Niyo mpamvu uyu munsi ndashaka kwigisha ku bintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo mu isi y'umwuka ndetse no mu isi y'umubiri. Kuko urabona Evode, ntitubeshyanye, urabona hari igihe kimwe na kimwe ubona nk'umukristo yiriwe mu cyumba cy'amasengesho asenga guhera saa moya za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba, ariko nasohoka mu cyumba cy'amasengesho araza gutaha akenere kurya. Sibyo se? Araza gutaha akenere kurya. Nibirwa mu butayu za Kanyarira. Ukaba wiriwe mu butayu gusenga ntitubyanze. Gusenga nibyo, ariko gira igihe cyo gusenga, ugire n'igihe cyo gushaka akazi ukuri. Niyo mpamvu rero muri ibintu bitanu abantu bose baraza kwisangamo kandi nzi yuko biza kubagira umumaro. Oya, abantu bagiye barya indyo mbi kandi mvuga ni indyo y'ijambo ry'Imana. Hari ukuntu bagiye batarisobanukirwa neza ngo barisobanurirwe neza mu buryo nyabwo burimo. Ugasanga wa mugani ukumva ngo umuntu aravuze ngo jewe ngo niba ngo Imana yarakoreye ubukwe runaka afite, hari urumvise ejo bundi avuga ngo yakoze ubukwe afite igiceri cya 50. Sibyo? Yes, tubyanze ko Imana yabikora, ariko hirya y'ubukwe ubuzima buzakomeza. Niba utarateguye uburyo uzatunga uwo mugore, ni hahandi uzasanga nyuma y'umwaka umwe divorce irabaye. Buriya ntabwo abantu badivorsa, amago menshi ubona hano hanze bagenda badivorsa, ntabwo ari uko haba habaye andi makimbirane runaka, hari n'igihe usanga ubuzima bw'abakubise.
ubukene bukinjira hashobora no kutaba iyo divorce ariko ukabona ubuzima abantu babayemo ntabwo ugasanga ni ubuzima bwo gupfundikanya ariko nyamara ijambo ry'Imana aravuga ngo abantu banjye nibabura ubwenge nzagira gute nzabata burya n'ubwenge bw'Imana burakeneye Evode. Paulo ni umuhanga cyane ndamukunda cyane yavuze amagambo akomera avuga ngo nzasengesha umwuka w'Imana ariko nsengeshe n'ubwenge kuki atavuze ngo nzaguma mu mwuka gusa hanyuma ubwenge mushyire ku ruhande nuko ubwenge nabwo bufite ikintu bumaze muri ubuzima bwa Kristo nibyo dusengesha umwuka ariko tunasengeshe niki n'ubwenge hanyuma rero iyo tubikoze bibiri byombi ugasengesha umwuka w'Imana ugasengesha n'ubwenge ni hantu uzasanga ugasanga umukristo ariyubatse se Evode urambwira ngo ugiye mu materaniro ku cyumweru witwaye mu modoka nziza icyo gihe mu byukuri iyo Mana ntabwo yakumva isengesho ryawe ariko kubera inyigisho twagiye tugaburirwa zitari nziza zituzuye indyo mbi ngita ko ari indyo mbi ugasanga n'umukristo uteye imbere bahita bahimba ko yagiye kuzima sibyo kandi nyamara uyu mukristo yapratitse amahame y'ijambo ry'Imana amenya igihe cyo gusenga amenya n'igihe cyo gukora arabihuza arabibalansinga byombi aravuga ngo niba ari ugusenga nzasenga tuvuge ku wa mbere ku wa kabiri hanyuma indi minsi isigaye mu cyumweru nigire iminsi y'akazi uyu mukristo nubona ejo wundi aguze imodoka nziza ejo wundi yubatse inzu nziza ntuzavuge ngo yagiye kuzima ari kubera kurubana buriya na kenshi n'amatiku aturuka hehe iyo udakora ukirirwa mu byuma by'amasengesho usenga gusa udakora amatiku arazamuka ubyo gihe nta cyo ufite kibuhugije ahantu uzasanga ugasanga abantu babona amagambo hari umuhanga ejo wundi wanditse igitabo aravuga ngo umugore uvuga amagambo menshi ku munsi avuga amagambo 10,000 kumva uwo ni wa wundi afite akazi wirirwa uzenguruka mu byumba ku wa mbere yagiye aha ku wa kabiri yagiye aha hano bamurangiye ngo ufite amavuta ejo bundi bamurangiye undi ufite amavuta kurusha ya wa wundi aririrwa azenguruka gusa mu byumba by'amasengesho nta n'umwanya wo kugira gute wo gukora rero hari umuhanga wanditse igitabo aravuga ngo umugore uvuga amagambo menshi ku munsi na amagambo 10,000 hanyuma umugabo we ngo ni 5,000 ubwo rero sinzi rwose rero nabyumva akenshi y'abantu badakora y'abantu bataramenya guhuza aya mahame y'ijambo ry'Imana ngo umenye ngo ndakora igihe iki niki ngire n'igihe cyo gusenga ubihakukane byombi mu byukuri umugisha urabona twaganira na Apotre Mutabazi we yigeze kutubwira ko yashyize mu majwi mwe bw'abahanuzi abaprofete abo akari mwe bwo mu by'abakristo mushaka ko birwa basenga kandi atari akazi kabo akazi bagomba gushaka ko bakora kuki wowe wahisemo ko ibi n'ibyiterambere wowe utababwira gusenga gusa kandi wumva ubundi Apotre yatwiye ko abahanuzi bo akenshi usanga bakangurira abantu gusenga reka icyambere mbanze mbere kuri iki kintu Apotre Mutabazi ibyo yavuze ndabyemera kuko uriya mugabo ndaramukunda cyane afite wisdom afite ubwenge bw'Imana mu byukuri ibintu yavuze ndabishyigikiye cyane kuko urabona Evode harimo abahanuzi bamwe na bamwe si bose bamwe na bamwe bagiye bigisha abakristo nabi ugasanga arafata abakristo arabahoza mu butayu gusa mu byumba by'amasengesho ariko nta nabatoza no kuba banakora none surambwira ngo Evode nibyo umukristo akeneye kuba yatanga kimwe cyacu umukristo akeneye kuba yazana amaturo mu materaniro buriya iyo abandi barimo batura mu rusengero uri umukristo wo gasigara mu ntebe udatura uba wumva nawe ufite ipfuno ariko se twibaze ngo ayo mafaranga ugiye gutura urayakura hehe utakoze naho yava na pasiteri rero sinabahanuzi gusa ko buriya iriya mihamagaro ugeze muri 5 abashumba bavuga butumwa abahanuzi n'intumwa ntabwo nubwo wenda Apotre yavuze ku bahanuzi gusa n'abapasiteri barimo harimo abapasiteri bigishije intama nabi abakristo mu masengesho gusa niyo harimo n'abapotre bandi nabo babigishije nabi niyo mpamvu icyo we nagiye focusingaho cyane yaba Apotre ufite itorero yaba pasiteri ufite itorero yaba uwo muhanuzi ufite itorero toza abakristo gusenga nibyo ariko unabigishe no gukora ibyo bintu uzasanga biteza imbere urusengero niyo hantu uzasanga abakristo biyubakiye urusengero Evode nta nkunga z'abanyamahanga zibonetse
uzasanga rimwe na rimwe wabona abantu bubatse urusengero ngo buriya ngo bafite abazungu. No, ahubwo niba uri pasiteri shaka uburyo abakristo bawe muri urwo rusengero aribo baba abazungu. Imbere yuko ushaka inkunga z'abandi zo hanze, abo bazungu bari muri Amerika, abo bazungu bari mu Burayi, kuki abo bakristo bawe atari bo bahindura abazungu? Ndabizi hari umugabo umwe nashatse kuvuga izina mu rusengero rumwe, yagize iyerekwa ryiza. Yajyaga afata kwasiteri akagenda mu isoko, agafata ba bacuruzi bacuruza udutaro, babacuruzi bagataro. Ku cyumweru akababwira ati nimuze mujye muri kwasiteri mbajyane mu materaniro, akabatwara mu materaniro. Uzi ikintu yakoze Evode? Atangira kwigisha b'abanyagataro, abigisha amahame abiri, abigisha gusenga, abigisha no gukora. Uyu munsi urwo rusengero rwe rwubatswe n'abanyagataro. Muri icyo gihe wumve ko uwo mugabo nta rusengero rwubatse yari afite, bari bagikodesha. Ko burya umwana iyo avutse ntabwo ahita amenya kugenda. Urwo rusengero rwari rugikodesha, ariko noneho abakristo be 90% muri icyo gihe bari abo ngabo b'abanyagataro. Ariko agira iyerekwa ryagutse, amaso ye ntiyareba ku bya none, amaso ye areba ku by'ahazaza. Buriya abantu benshi ahantu imyumvire yabo ahantu igiye ibera mibi, usanga kenshi umuntu atinda muri past muhashize, nanone ugasanga umuntu aratinda muri none, muri present, aho bya none, aho kugira ngo arebe muri future. Buriya umuntu ufite iyerekwa, umuntu wizeye Imana ntagomba gutinda muri past, nta nubwo agomba gutinda muri none, muri present, ahubwo agomba gutinda muri future. Kuko buriya niba warahamagawe n'Imana, nimba warizeye Kristo Yesu, amaso yawe abagomba kureba ahazaza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo nibagirwa ibyahashize ibiri inyuma, ngasingira ibiri imbere. Ibyo biri imbere rero ni biri muri future. Uba ugomba guhora ureba ineza y'Imana. So uwo mupasiteri rero ikintu yakoze niki, atangira kwigisha aba banyagataro, abatoza kwizera Imana, abatoza gusenga, abatoza gukora. Akagira igihe abashyiraho igihe cyo gusenga, ariko akanababwira ngo nimusenge ariko mugire n'igihe cyo kujya gute cyo gukora. Uyu munsi nibo bakristo baparika za V8 muri urwo rusengero. Ibi ntabwo ari ibintu tubeshya, ni ibintu bihari. Nibo baparika za V8, nibo baparika za Range Rover ku rusengero, nibo batera nkunga mu rusengero. Urusengero rwe rwaje rwubakwa n'abo banyagataro bacuzaga udutabo. Kuno ubuhamya bufatika. Nibyo abakristo dusenge ariko tugire n'igihe cyo gukora. Ni hahandi uzasanga ayo maturo abapasiteri bakeneye, icyo cya 10 abashumba bakeneye ko kijya mu nzu y'Imana kizaboneka. Nawe mupasiteri unezerwe, nawe mushumba cyangwa se nawe muhanuzi wishime, ubone yuko mu by'ukuri bya bindi urimo nawe ugenda uba blessed. Ariko nutabatoza gukora uzasanga n'ubundi muhora muryana. Reka noneho tuguha umwanya uhagije kugira ngo dusobanurire ibyo bintu bitanu. Urakoze cyane. So reka rero twihute, uyu munsi ndashaka kugira ngo nganire namwe ibintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Ibintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Ndatangira n'icyambere. Icyambere, ibi bintu ndagira mbabwire yuko ni ibintu tuba twakuye ku mutima w'Imana. Ntabwo ari ibintu byapfuye kuza gutyo, ni ibintu tuba twasenze, Imana ikaduha direction, Imana ikaduha icyerekezo, Imana ikatubwira ngo mushyire ubwoko bwanjye ibi bintu. Icyambere, kwimenya. Abantu benshi bagiye babaho mu mibereho runaka mibi, kankoresha ijambo mibi, nta kindi kintu kibiteye ari uko batigeze bafata umwanya ngo bikorere evaluation, bikorere isuzuma. Hari ukuntu umuntu usanga asuzuma abandi aho kugira ngo ubwe yikorere evaluation. Ariko buriya ntushobora guhindura abandi wowe utarahinduka. Ari naho hantu usanga hari ikibazo muri iki gihe, ugasanga umuntu arashaka kugira ngo ahindura abandi ariko watarahinduka. Iyo umaze kwikorera evaluation, iyo umaze kwikorera isuzuma ubwawe, urimenya, ukamenya ngo Bosco n'umuvuga butumwa,
ukamenya ngo Bosco ni umuhanuzi, ukamenya ngo runaka wowe shyiramo izina ryawe ndi umucuruzi, ukamenya ngo runaka wowe mpagaze ku musozi runaka wo gukora ubucuruzi, gukora business, mpagaze ku musozi wo kuba nakora ivugabutumwa biciye mu ndirimbo. Ibi byose akenshi usanga abantu batajya babiha agaciro, ariko buriya iyo umuntu amaze kwimenya, amenya n'imisengere, amenya nuko asenga, buriya Imana isubiza amasengesho. Ariko amasengesho Imana isubiza ni amasengesho afite intego. Iki kintu cyumvikana neza. Imana isubiza amasengesho, ariko amasengesho Imana isubiza amasengesho afite intego. Niyo mpamvu umugabo Paulo nkunda kumutangaho urugero cyane. Igihe wize theology bavuga ko uyu mugabo Paulo ubundi yari afite doctora mu mategeko. Abyumva yarize law, yarize amategeko. Paulo rero yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo ndirukanka ariko si nkutazi yonjya, nkubitana ibipfunsi ariko si nkuhusha. Kuvuga ngo Paulo yaramaze kwimenya, Paulo yamaze kwisobanukirwa. Iki kintu kishe abakristo benshi, ugasanga baravanga ibintu kubera ko batigeze bimenya. Umva, banza umenye ngo urinde, banza umenye ngo niki nshoboye, banza umenye ngo ese ibyo nshoboye ni ibihe, kugira ngo bya bindi ushoboye ubishore mu imbaraga. Kirumvikana neza. Ni byiza yuko ubanza ukamenya ibyo ushoboye. Ibyo ushoboye ntabwo wabimenya kandi nawe utarimenya. Ubu dufite abantu benshi, abakristo benshi babaho mu buzima bwa Gikristo ariko batarimenya. Kirumvikana neza, batarimenya. Iyo umaze kwimenya rero, iyo umaze kwimenya niho handi uzasanga, ugasanga n'ubuzima bwawe mu isi y'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri, ugasanga harimo ryaterambere mu buryo bwombi. Ugasanga iterambere mu isi y'umwuka n'iterambere no mu buryo bw'umubiri, ugasanga byombi birazamutse. Kandi nicyo kintu kiba cyiza. Si kubona umukristo ufite iterambere mu isi y'umwuka akaba afite n'iterambere mu isi y'umubiri, biba binejeje. Abyumva rega byose biri mu ijambo ry'Imana. Petero yabajije Yesu, aramubaza ngo ariko ko twawukurikiye tukareka biriya bintu twakoraga turoba amafi hariya mu nyanja, tuzahabwa iki? Yesu asubiza Petero amagambo akomeye, aramubwira ngo hano mu isi muzabona 100%. Iryo 100% sigira ngo Yesu yavugaga nirihe, ni muri bya bindi, ni muri ya mishinga ukora, ni muri ka kazi ukora. Kuvuga ngo nugashora mu imbaraga zawe, kuvuga ngo ugakura n'imbaraga. Hari abantu uzasanga, ugasanga umuntu arasuzugura akazi, ngo giye sinakora akazi, ngo ngende ngo nimba afite lisanse, nimba wenda nshoje kaminuza, ukumva ko hari akazi runaka utakora. Yes, nibyo ufite iyo lisanse kandi kugira ngo wenda uyigereho byagutwaye igihe, ariko nimba utarabona ako kazi wenda runaka wigiye, ni byiza yuko ka kazi wita ko gasuzuguritse ushobora kugakora kakaba kaguhesha akandi kazi keza urushaho. Urabyumva? So ibyo byose nta kindi kintu kibitera, ni ukwimenya. Iyo wamaze kwimenya, iyo wamaze kwisobanukirwa, iyo wamaze kwimenya uriwe, niho hahandi uzasanga n'iterambere ryawe rije mu buryo bwihuse. Abakristo benshi usanga bari mu kigari, usanga n'imisengere yabo usanga basenga mu buryo burimo confusion, burimo urujijo. Ugasanga gusenga kwabo nta focus, nta ntumbero. Kubera iki? Ntabwo urimenya. So rero muri ibi bintu bitanu ndimo mbigishaho bishobora kuba byahindura ubuzima bw'umukristo nabazaniye, ugomba kubiha agaciro, ugomba kubitindaho cyane. Turimo turahera ku cyambere kivuga ngo kwimenya, ukamenya uriwe. Ubu jewe Bosco ndi Bosco, ntabwo nta wundi ushobora kuza ngo we Bosco. Hari ibyo nshoboye, hari ibyo namenye nshoboye. Ibyo rero namenye nshoboye nibyo nshoramwo imbaraga cyane. Abyumva? Nibyo mpa umwanya muremure cyane.
nibyo mpa igihe kirekire cyane. Ariko uzasanga abakristo benshi ugasanga rimwe agiye tuvuge wenda atangiye aka business wenda wo gucuruza ibintu runaka, nyuma y'ukwezi abishingutsemo agiye mu bindi, ukundi kwezi agiye mu bindi, ugasanga ntabwo urimenya. So iyo utarimenya ukora amakosa menshi, ariko iyo umaze kwimenya n'amakosa ukora agenda agabanuka. Tugiye wenda no mu buzima bwa Kristo, umuntu akeneye guhindura abandi ariko nawe atarahinduka. Uranyumva neza? Ukeneye guhindura abandi ariko nawe nturahinduka. Ntushobora kuba wahindura abandi nawe ubwawe utarahinduka, sibyo? Ukeneye kubwiriza. Urabona iyo utunze urutoki umuntu ukavuga ngo uyu muntu ntakijijwe, uyu muntu ntabwo yitwara neza, uzamenye ngo nawe zirantuki zindi zisigaye zirakureba. So rero ibi byose nta kindi kintu kibitera nuko utimenya. Imenye, banza wimenye, umenye ngo ubusabane bwanjye n'Imana buhagaze buti. Ubwo ngeze no kubavuga butumwa. Bavuga butumwa nabo usanga kenshi bakeneye kugira ngo babwirize ubutumwa bwiza, babe ibyamamare, babe abastari, bagiye ku macano menshi atandukanye bavugwe, ariko mu by'ukuri icyo si cyo Kristo yaduhamagariye. Oya, abyumva, intego yacu ni ukugarurira benshi kuri Kristo. So rero akenshi n'amakosa hana hera usanga kwimenya kwacu usanga ari gukeya cyane. So ubwo banza wimenye, nabyumva, banza wimenye, umenye ngo wowe uri wowe. Hari n'abandi bantu usanga ugasanga barashaka kugira ngo bamere nk'abandi. Oya, wowe ntabwo waba undi, wowe uri wowe. Kandi nugenda nkawe nibwo Imana izawukoresha iby'ubutwari. Icyo kintu cyumvikane neza. Wowe ubwawe uri wowe. Nushaka kugenda nk'abandi bizakuvuna, ariko nugenda nkawe Imana izawukoresha iby'ubutwari. Imana yabwiye Gideyoni, iramubwira ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Babyumva? Ariko Gideyoni atarimenya, atarisobanukirwa, yumvaga yuko muri we nta mbaraga yabona zishobora kuba zatsinda Abamidiyani. Ariko Gideyoni amaze kwisobanukirwa, amaze kwimenya, Imana iramubwira ngo Gideyoni, muri wowe harimo imbaraga. Niyo mpamvu Imana yabwiye Gideyoni, iramubwira ngo wa munyembaraga we, wa munyembaraga we, genda uko imbaraga zawe zingana. So rero ndimo ndavugana nawe aho uri mu gihugu cyose waba urimo, ndagira ngo nkubwire yuko uri umunyembaraga. Ukwisuzugura, uri umunyembaraga, ariko banza ufata umwanya witekerezo, banza ufata umwanya wimenye, umenye ngo ndinde, umenye ngo ibyo nshoboye ni ibihe, ibyo ntashoboye ni ibihe. Urabyumva? Numara kumenya icyo kintu uzasanga ubuzima bukorohera, uzasanga intego zawe uzigeraho vuba. So ari abantu benshi bagiye bimenya bakoreshwa iby'ubutwari. Ngo haye urugero rwa Gideyoni, atarimenya, yagize gushidikanya, Imana ikamubwira ngo wa munyembaraga we, ariko ntabyumve, ntabyakire. Ariko Gideyoni amaze kwakira, amaze kwimenya, arangije arahaguruka aragenda. Kwa kugenda kwa Gideyoni, Imana imugabiza Abamidiyani, arabatsinda, arabanesha, anesha Abamidiyani ari umuntu umwe. So abarokore benshi, abakristo benshi usanga akenshi iki kintu cyo kwimenya ntago bagiha agaciro, ntago bagifokasingaho cyane. Ariko mu by'ukuri utarimenya uzatakaza imbaraga ahantu zitagatakaye. Kirumvikana neza? Iri jambo ndisubiremo, iyo utarimenya utakaza imbaraga ahantu zitagatakaye. Ariko iyo umaze kwimenya, umenya aho ushora imbaraga zawe, umenya aho ushyira ubwenge bwawe, umenya aho ushyira umwanya wawe. Hari abantu benshi bagiye bimenya, bamaze kwimenya, bamenya yuko bafite umwihariko. Ubu ngubu ufite umwihariko wawe. Hari umwihariko Imana ikurema, yakuremanye ubutwari. Imana ikurema, yakuremanye ubwenge budasanzwe. Imana ikurema, yakuremanye ubushobozi. Muri harimo ubushobozi. Ubwo bushobozi buri muri wowe kugira ngo buzagire imbaraga, kugira ngo buzagire ububasha, nuko ubanza kwimenya. Nabyumva? Hanyuma tugende rero ku kindi cya kabiri. Ikindi cya kabiri ni ikintu bita kugira focus, kugira intego. Ubu Kristo butarimo focus, ubu Kristo butarimo intego, kugira intumbero. Abakristo benshi bagiye baba mu bigara, ugasanga arasenga kubera runaka, buriya no mu nsengero rimwe na rimwe usanga abakristo barimwo ntabwo baba barimwo focus yabo ari Kristo. Naratangaye cyane mu gihe cyashize, hari umukristo waje mu rusengero
yari umurasta uwo musore aza kwipretendinga arajijisha agaragaza ko yakiriye Kristo mwami n'umukiza. Ibi nabyo twabitindaho cyane. Hari n'abantu bipretendinga babajijisha ukamubona physique ariko yakiriye umwami Yesu ariko mu byukuri abeshya. Noneho uwo musore w'umurasta yinjira mu materaniro, yari yifitiye diri y'umukobwa akeneye mu materaniro. Agisoza uwo murasta yinjira mu rusengero, icyabaye niki, agezemo pastor arabwiriza kumbe wa murasta yasinziriye. Amateraniro ashoje nsanga wa murasta yasinziriye, ndamukomanga nti se bite ko ndeba ugisinziriye kandi amateraniro yarangiye. Ati pastor amateraniro yarangiye. Ati none se ko nanifitiye diri y'umukobwa nashaka hanga mu rusengero. Abantu benshi baza mu materaniro abadakeneye Imana. Oya urabyumva? So uwo murasta abamubonaga mu materaniro bari bazi neza yuko akeneye Imana, ariko mu byukuri yari yikenereye umukobwa hariya mu rusengero yarimo yishakira. Abeshya pasiteri niko akijijwe kandi nta gakiza kari muri uwo murasta. Kugira focus, kugira intumbero. Iyo uri umukristo ufite intumbero ugera ku bintu byinshi. Ndaguha urugero. Tuvuge wenda nta modoka ufite, umuntu aguhaye lift wenda uteze lift, aguhaye lift. Ubu ndakigisha ku kintu cyitwa intumbero. Noneho ya lift aguhaye utangiye kwinjira hahandi wenda barambika telefone mu modoka, tutsaka kanu kamaziki. Utangiye gukorakora muri ya modoka si yawe. Umva icyawe, baguhaye lift, icara genda bakugeze aho ugomba guhagara. Naho utangiye kujya mu bindi uzasanga utakaje intumbero. Usanga na wa wundi waguhaye lift agukuyemo. Urumva? Usabye icumba hano. Tuvuge usabye icumba hano. Wenda mukwiriyeho. Usabye icumba hano. Icumbi bari guhaye. Rya cumbi baguhaye hahandi uraye. Murariye, murarangije kurya, bagiye kuryama. Nyuma yo kujya kuryama bakweretse icyumba ugomba kuraramo. Cya cyumba bakweretse. Urasohotse utangiye gufungura ibyumba by'abandi. Utakaje intumbero. Tangiye kujya aho babika inkweto, ubuse utudukweto natwo baratugira. Ibyo ntibikureba. We baguhaye icyumba ugomba kuraramo. Ryama ubyuke mu gitondo utahe. Dufite abakristo benshi badafite intumbero. Bagiye bigishwa inyigisho zituzuye, genzita ko ari inyigisho z'igice ntabwo zuzuye. Niyo mpamvu ibi bintu bitanu ndimo mbigisha bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Umuntu uza kubiha agaciro akabifata mu mwanya akabigira ibye, kuko ikintu nkundira ijambo ry'Imana ntabwo imanukira ubusa. Ubu nta nubwo Imana yantumye giye umubare w'abantu, oya nzi yuko ushobora kubyumva uri umwe bigahindura ubuzima bwawe, kandi ayo niyo makamba tuzambara. Icyambere twamaze kubona ko ugomba kwimenya uwuriwe. Icyakabiri ugomba kugira intumbero, ugomba kugira focus. Paulo asobanura ku ntumbero, Paulo asobanura ku buzima bw'intumbero. Yavuze amagambo akomeye. Aravuga ngo jewe Paulo ndirukanka ariko si nkutazi yonjya, nkubitana ibipfunsi ariko si nkuhusha. Murumva ko aho ngaho muri ayo magambo ya Paulo harimo intumbero. Hari insoresore zigeze gusenga zidafite intumbero zigana Paulo. Paulo yari afite intumbero mu misengere ye. Ubundi buriya amasengesho dusenga akora ryari? Amasengesho dusenga agira imbaraga ryari? Amasengesho dusenga agira ububasha ryari? Iyo ya masengesho arimo n'intumbero. Izi nsoresore rero ziza kwigana Paulo. Zabonye Paulo yirukana abadayimoni, zabonye Paulo asengera abarwayi bagakira, zibona Paulo arambikaho abantu ibiganza bagakira indwara. Noneho izi nsoresore zitare zifite intumbero zigana Paulo, zirangije ziragenda zisanga umuntu waremwe abadayimoni, zirangije ziravuga ngo turakwirukana wa mudayimoni we mu izina ry'uwo Paulo avuga. Noneho naratangaye cyane kandi biranasekeje. Ikintu gitangaje, abadayimoni bari muri uriya muntu barangije babwira ziriya nsoresore, barazibwira ngo Paulo turamuzi tuzi Paulo, ariko se mwebwe muri bande?
ko Pawulo tumuzi n'izina akoresha turizi, tuzi Yesu Kristo Pawulo yizeye, ariko mwebwe muri bande? Iki nicyo kibazo rero nanjye nkubaza wowe ukurikiranye ubutumwa bwiza turimo ducisha ku Isezerano TV no kuri Yesu Arakiza TV. Urinde muri bande? kubera yuko bari abasore batari barisobanukiwe icyabaye niki, abadayimoni bakubita bari abasore. Ubu dufite abakristo benshi bameze nka ziriya sore ziganye Pawulo zijya kwirukana abadayimoni, kandi abadayimoni uko babirukanaga ntibari bazi yuko bari abadayimoni, bari bazi Pawulo uwo yizeye, bari bazi izina Yesu Kristo Pawulo akoresha iryo ari ryo n'ububasha rifite. Urabyumva neza? Ubu hari abakristo benshi bari mu gukubitika, bari mu buzima bukubititse, mbwita ko ari ubuzima bwo gupfundikanya. Kubera iki? Ariko Imana mu ijuru aho iri twayisenga tuyisaba umugisha, Imana ikavuga ngo banza runaka we, banza ugire intumbero. Banza ugire intumbero. Ese wari uzi neza ko buriya hari amafaranga Imana itaguha? Yes, ushobora kuba wenda uri umukristo unteze amatwi, urimo wumva ubutumwa bwiza, hari amafaranga uyu munsi urimo usengera Imana idashobora kuba yaguha. Noneho murantera amabuye. Oya, ndaguha ubusobanuro bwabyo. Dufite abakristo benshi bari abakristo bataratunga amafaranga, ariko bamaze gutunga amafaranga, bamaze kamvuge ngo Imana igenda ibagura mu butunzi, ibyo gusenga barabiparika, byo gusenga birambika hasi, basubira mu kwinywera inzoga, basubira mu tubyiniro, basubira muri za night club, basubira mu busambanyi, kandi barabiretse. Kubera iki? Kuvuga ngo ayo mafaranga Imana iguhaye ntabwo basha kuba wayajera. Uracyari bebe spirituel, uracyari umwana mu isi y'umwuka. Iyo ugenda ugira intumbero, ugenda ujyana maturite mu bumana. Urabyumva? Ugenda unakura no mu isi y'umwuka, Imana igenda gutoza, ugenda ukura. So rero ushobora kuba uyu munsi ntibigutangaze hariho ibintu runaka wasengeraga, ubwira Imana ngo Mana wanyubakiye ibingibi, wakoze ibi, Imana ikakureka avuga ngo wowe ibingibi uri gusaba sinabiguha kuko nta ntumbero ufite. Ndamutse nguhaye tuvuge miliyoni 100, wahita usubira mu busambanyi kuko nta ntumbero. Ndamutse nguhaye miliyoni 50, tuvuge wenda urimo urasaba Imana miliyoni 50 kugira ngo ugire ibintu zikoresha runaka, ariko Imana yareba mu ndiba y'umutima wawe ugasanga nta ntumbero ufite, igahita ibona yuko wenda hari umuntu runaka ushobora kuza kagushora mu bindi byaha runaka, ya mafaranga yose ukayangiza. Mwene izi nyigisho tuba turimo tubigisha, hari bamwe batazigisha, hari bamwe batayifataho umwanya ngo babitoze abakristo, ariko mu by'ukuri umukristo ufite intumbero agera kuri byinshi. Umukristo ufite intumbero abona umugisha, kandi na wa mugisha yakiriye akabera n'abandi umugisha. Ikintu cyumvikana neza, Imana yabwiye Abrahamu, yaramubwira ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, nuzakwifuriza umugisha wese azawubona. Urabyumva neza? Ukuvuga ngo ugomba kugera ku rwego uba umugisha, wowe ukaba umugisha, wamara kuba umugisha ukabera n'abandi umugisha. Noneho rero hari abakristo bamwe Imana yahaye umugisha, ariko bataragera ku yindi level yo kubera abandi umugisha. Ninde noneho ubera abandi umugisha? N'ufite intumbero. Iyo ufite intumbero, Imana ikugeza ku rwego uba umunyamugisha, wamara kuba umunyamugisha ukabera n'abandi umugisha. Niko byagenze kuri Abrahamu. Imana iramusanga, yari kwa Setera mu bigirwamana. Imana yari ikeneye muri Abrahamu icyo bita intumbero. Imana iramubwira ngo Abrahamu, uranyemera singushyira hagahato, urava kwa Setera cyangwa ntuhava. Ariko Abrahamu kubera intumbero yari afite, arangije yumvira Imana. Iyo ufite intumbero wumvira Imana. Iyo ufite intumbero umenya naba mugendana abaribo. Hari abantu benshi bagiye bagukura mu cyerekezo, batuma utakaza intumbero kubera yuko abo bantu nta ntumbero bafite. Munyarwanda yaciye umugani aravuga ngo mbwira abo mugendana nanjye nkubwire abantu uwuriwe. Iki kintu rero njya ku kindi cya gatatu, kugira intumbero nk'umukristo ni ibintu bikenewe. Iyo ufite intumbero wubaka ibintu byinshi bikomeye. Iyo ufite intumbero amateka yarahinduka. Ijambo ry'Imana arambwira ngo nubwo itangira ryawe ryaba rito, ariko ngo isoza ryawe uzagenda wunguka cyane, uzagenda waguka. Yes, ushobora gutangira ufite intumbero, n'umuntu yakureba physically kavuga ngo uyu muntu nta kigenda, uyu muntu nta hazaza, ariko uriya muntu azaba yibeshye.
uko buriya kugira intumbero ntabwo birebera mu bifatika gusa oya umuntu ufite intumbero uyu munsi ashobora kuba ari mu buzima buciriritse tuvuge wenda nta n'amafaranga menshi afite ariko ya ntumbero afite ikazamugeza ku rundi rwego rukomeye ruzashimwa na benshi. Mu Kristo uneza amatwi nibyo urasenga nibyo uva muri dry ukajya mu yindi nibyo uva muri 40 amasengesho ya dry y'iminsi 40 ukajya mu yandi ariko aka kantu nako kongereho muri ya masengesho ufite muri ya masengesho ukora intumbero yawe ihagaze ite? Ndakoresha aya mazina abiri izina Simon n'izina Peter. Aya mazina yombi ni amazina y'umuntu umwe. Simon cyangwa se Simon niwe Imana yahinduriye izina imwita Petero. Simon je wize theology bisobanuye urubingo izina Simon bisobanuye urubingo. Ukuvuga ngo ruzarebe urubingo iyo umuyaguje urutwara aho rushaka. So muri kiriya gihe imibanire ya Simon na Yesu Simon yaragitereganwa n'imiraba n'imiyaga umuyaga aho wazaga hose Simon niho yajyaga. Ariko Imana Yesu Kristo amaze guhindurira amazina Simoni Imana imwise Peter bisobanuye urutare. Niho Yesu yavuze ngo kuri urwo rutare niho nzubaka itorero ryanjye kandi ngo n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora. Ndafashijwe n'ukuri kw'Imana. Mva Petero we ugomba kugira iyereko ugomba kugira intumbero. Kuki Yesu atubatse itorero kuri Simon akaryubaka kuri Petero akaryubaka kuri Peter nuko yarazi neza ko muri Peter harimo intumbero muri Petero harimo intumbero. La pole kita la grosse. Nugira intumbero nugira focus uzaba umugisha cyo nakivuzeho nurangiza ubere umugisha n'abandi. Dukomeze. Hari abantu benshi bagiye bubaka ibintu bikomeye bagiye bagera ku bintu byinshi nta kindi kintu kibiteye kandi ari abakristo nta kindi kintu kibiteye binyuze mu kugira intumbero tujye mu isi y'umwuka ndagenda mbibarasinga byombi mu isi y'umwuka abasore batatu Saduraka Meshaka Abedenego bafite intumbero hariya bahashyize ikigirwamana bagomba kuramya umwami arababwiye ngo ni mukiramye Saduraka Meshaka Abedenego baravuga ngo no twe dufite intumbero hari uwo twamenye hari uwo twizeye niyo atadukiza ndafashijwe niyo atadukiza iyo ufite intumbero uba ufite na trust kugira intumbero kugira focus bijyana na trust ni kuvuga ngo ufite n'ikizere cyo wamenye kibyo uhagazemo barangije baravuga ngo niyi Imana itadukiza idushobora kubarara hasi ngo turamye kiriya kigirwa mana no dufitiye trust dufitiye ikizere Imana yaduhamagaye. So kugira intumbero kugira focus bizatuma CV yawe ihinduka bizatuma amateka yahinduka bizatuma hari ibintu byinshi ugeraho hari n'imiryango izaba open hari n'inzugi zizakinguka nta kindi kibiteye bitewe nuko wagize intumbero. So gira intumbero wa mukobwa we gira intumbero wa musore we gira intumbero wa mugabo gira intumbero wa mama we. So ugasanga wowe uri umusore uraryama guhera ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ntunabyutse ngo gushaka akazi urambwira ngo nta ntumbero ufite aho kazi se kazaza kakwiture hejuru utagashatse. Iyo ufite intumbero utera intambwe imwe Imana igashyigikira ya ntambwe wateye. Nayo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu. Iyo ufite intumbero urahaguruka guhaguruka kwawe ukanagenda tuvuge wenda uri umushomeri nta kazi ufite ugatera intambwe ugatangira gushaka akazi ka kazi rero uri mushaka Imana ikagushyigikira. Ndaguha urugero ari umukobwa umwe n'inshuti yanjye yitwa Grace yabonye akazi mu kigo kimwe kiri hano mu Rwanda cyitwa RSSB. Noneho icyabaye niki aho kazi kugira akabonemo ndaguha ubuhamya bwe uzi icyabaye yarabyukaga mu gitondo akajya kuri icyo kigo nta muntu yaraziyo nta muntu wigeze amuhesha akazi aho ngaho arangije
mu gitondo yarabyukaga agasenga, yamara gusenga agahaguruka akavuga ngo reka ngende njye gushakisha ndebe ko nabona aho nzabona akazi. Aragenda akajya azamuka muri icyo gitaje, aho ngaho niho ofisi yawe yabagiri, muri iyo taje ni ahangaha mu mujyi mu Rwanda ni Kigali. Akazamuka akagera mu ma ofisi yabo, akazenguruka avuga ati ariko man, aha hantu mfite icyizere yuko umunsi umwe Imana izahama akazi. Abikora ukwezi kose, mu gitondo agasenga, yamara gusenga akabyuka agakaraba, yamara gukaraba akagenda nk'abanyakazi, kandi mu by'ukuri nta kazi afite, ariko muri we yamaze kwisetingamo ko afite akazi. Umvira ijambo, icyo uzaba cyo ahazaza ukiri cyo none. Ndasubiramo iri jambo, icyo uzaba cyo ahazaza, uzaba we ahazaza uri ni wowe. Ni ukuvuga ngo ibyo uzaba byo ahazaza ubiri byo none. Ibintu bimvikana neza? Niba wiyumva ko uzakomera, uyu munsi urakomeye. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera. Niba mara gukomera bakora iby'ubutwari. Iby'ubutwari ntabwo uzabikora ari uko umaze gutunga amamiliyari kuri account. Oya, iby'ubutwari utangira kubikora ugifite dukeya. Turiya wita ko ari dukeya, nudukiranukamo uraza kuba urimo ukora iby'ubutwari. Turiya wita ko tudahagije, nudukiranukamo uraza kuba urimo ukora iby'ubutwari. So uyu mukobwa rero cyabaye niki, yagenda muri we yarisetinzemo ko abonye akazi muri icyo kigo, akumva ko ahabonye akazi. Urabyumva neza? Abikora ukwezi kose, haza gutambuka itangazo. Iryo tangazo ryari itangazo rishishikariza abantu kuba baza bagakora nk'aba volontaire. Grace icyo yakoze niki, nawe aragenda yaprayinga muri bo, baramufashe. Nyuma y'ubu volontaire aza kubona akazi aho hantu muri icyo kigo gikomeye. Icyabaye niki, uyu munsi arahembwa amafaranga ageze hafi muri 1 million ku kwezi. Biturutse kuki? Grace yagize intumbero. Nutagira intumbero uzaguma mu bushomeri, nutagira intumbero uzatakaza amahirwe menshi wakabonye. Dukomeze tugeze ku cya gatatu. Ndimo ndabigisha ibintu 5 bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Suko hatari ibindi, ariko ibi ngibi nibyo Imana yampishuriye kugira ngo nze mbibigishe, kandi umuntu uza kubiha agaciro akabikurikiza. Ni ukuri ndahamanya n'Imana yuko Imana iza gushyigikira ibi bintu, nawe ukaza kubona ubuzima bwawe buzamwo impinduka kandi ifatika. Icya gatatu, guca bugufi. Ushobora kwibaza ngo guca bugufi kuki nabyo bije muri ibintu 5 bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Guca bugufi ni intwari ikomeye abakristo benshi batajya baha agaciro. Uranyumva neza? Guca bugufi ni intwaro ikomeye abakristo benshi batajya baha agaciro, ariko mu by'ukuri harimo ibanga rikomeye Imana yashyize mu guca bugufi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu uzicisha bugufi ingororano ye. Urabyumva neza? Ingororano y'umuntu uca bugufi, icyambere number 1 ni icyubahiro. None se abantu mubona hano hanze bagambanirana, bicana, kajya kumva umugore yisha umugabo, kajya kumva umuntu mu kazi runaka mwakoranaga ukumva umwe yagambaniye mugenzi we, bapfikise. Si ibyubahiro? Icyubahiro kijya gituma umuntu agambanira mugenzi we. Icyubahiro kijya gituma umuntu yica mugenzi we. Icyubahiro kijya gituma ishyari rizamuka. Ariko umva iri banga ahantu riri mu guca bugufi, ngo umuntu uzicisha bugufi ngo uzicisha bugufi ingororano ye, icyambere ni icyubahiro, cya kindi twirukankira, cya kindi abantu bahora baharanira umunsi ku wundi. Number 2, cya kabiri, ubukire. ubukire. Ubwo bukire ni iki? Amafaranga siyo twese twirukira buri munsi. Ukeneye amafaranga, ukeneye gutunga imodoka meza, ukeneye gutunga izo ndege, ukeneye kugira amakampani akomeye, ukeneye kuba umuntu kabisa, kuba umuherwe. Ariko ibyo byose umva ahantu bizingiye, biri mu guca bugufi. Tubonye yuko ngo uwicisha bugufi, icyambere number 1, icyambere
n'icyubahiro. Cya kabiri ubukire. Icya gatatu ngo ni ubugingo buhoraho. None tekereza ibyo bintu bitatu se, tekereza yuko sibyo duharanira hano ku isi? Ubonye icyubahiro, ukagira ubwo bukire, ukagira n'ubugingo buhoraho, byaba bitwaye iki? Ariko bizingiye mu ijambo rimwe, guca bugufi. Buriya nukenera kumenya karagiteri z'umuntu, nukenera kumenya karagiteri z'umuntu, nukenera kumenya karagiteri z'umuntu, uzaterura amafaranga uyahereza uwo muntu, uzahita umenya karagiteri ze. Uhari abantu batwihishemo kuko nta mafaranga baratunga. Ariko nukenera kumenya umuntu, uzamumpera amafaranga, uzamumenya. Hari abantu batwihishemo tutazi biyorobeka. Ariko nukenera kumenya umuntu, mu nkubitire miliyoni 5 mu cyumweru kimwe uzaba wamumenya. Ndasubiramo iki kintu. Nukenera kumenya umuntu, uzamumpera amafaranga, umumpere nka miliyoni 10, umumpere nka miliyoni 5, atarafite na miliyoni 1 kuri ko, uzahita umenya uwo muntu wari we. Ahantu uzasanga gasanga uwo muntu ahise yica ku bantu, abantu bose yumva yabagenze hejuru, yatangiye kuzamura intugu, yatangiye kwigira igitangaza. Ariko mu by'ukuri nubwo ubonye miliyoni 10, hari abandi bafite za miliyari batavuga. Buri ingunguru irimo ubusa niyo isamira cyane, ariko ingunguru irimo amavuta nivuga. Hari abandi babitsa ama miliyari batavuga. Ariko wowe hejuru ya miliyoni 20 gusa z'amanyarwanda, hejuru ya miliyoni 10 gusa z'amanyarwanda, abantu bose bamaze kubicaho. Abantu bose nta numwe wumva. Abantu bose urumva ko wabasuzuguye. Hejuru ya miliyoni 10. Umva nshuti yanjye, ijambo ry'Imana ravuga ngo mugire umwete wo kwezwa n'uwo kubana n'abantu bose amahoro. Kubana n'abantu bose amahoro bisobanuye iki? Bisobanuye guca bugufi. Uyu munsi Abisirayeli ntabwo babyumva uburyo Yesu Kristo yaje mu isi aciye bugufi. Bumvaga yuko Yesu Kristo azazira mu byubahiro bidasanzwe. Niyo mpamvu uyu munsi hari itsinda ry'Abayuda, twe twiga teoloji barabisobanura, hari itsinda ry'Abayuda bivuga uburyo ko baracyategereje Mesiya kandi Yesu yaraje. Uzi ko utegereje Mesiya kandi Mesiya yaraje. Ariko bo ntibumva uburyo Yesu Kristo yaje mu isi aciye bugufi. Aryamishwa mu muvure wa, ibaze Imana kuryamishwa mu muvure. Ariko ni kuvuga ngo muri Yesu Kristo harimo guca bugufi. N'abamwizeye rero, n'abamumenye rero bagomba kwicisha bugufi nkuko na Yesu Kristo yaciye bugufi ari mu isi. Urumva neza? So iri banga rero mu Kristo unkurikiranye, ibi bintu bitanu ndimo nkwigisha bishobora kuba byahindura ubuzima bwawe, bishobora kuba byahindura amateka yawe, ugomba kubiha agaciro. Nuza kubiha agaciro, uraza kubona hari ibintu bihinduka muri wowe, uraza kubona hari amateka ahinduka mu buzima bwawe. Guca bugufi ni intwaro ikomeye umukristo ushobora kuba yayikoresha agera ku bintu byinshi bitandukanye. Gucisha bugufi, ingororano ye, icya mbere ni icyubahiro, cya kabiri ubukire, gatatu ubugingo. Tugende ku cya kane. Icya kane. Ariko nyira ahangaha tutaragera ku cya kane, hari umukristo umwe uherutse kumbaza ikibazo, arambaza ngo ariko se profete kubera iki ibintu byose nkoze abantu batanyemera? Narasetse cyane. Buriya nta kintu na kimwe ushobora kuba wakora ngo wemeze abantu. Oya, n'umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo sinzi niba ari umugani ni indirimbo umuntu yaririmbye aravuga ngo ukunda iki nta munoza, ukunda iki nta munoza. Kuvuga ngo ntabwo ushobora kuba wabona ikintu wakorera umuntu ngo anyurwe umunezeze. Umuntu ni mugari, umuntu kora ibikureba. Ya ntumbero nabigishijeho ni kuvuga ngo ibyo ugomba gukora bari ibyo ukora, ibyo ugomba kubahiriza byubahiriza. Naho umuntu abantu hano hanze uba mugufiya ngo dore uko areshya,
wa muremure ngo dore uko kireshya, wabyibuha ngo kirarya cyane, wananuka ngo inzara yarakwishe, wakwiyambarira neza ngo iriya myambaro uriya mudamu ngo ayikura mu buraya. Nta kintu na kimwe ushobora kuba wakora ngo unezeze abantu. We icyo wakora ni iki? Gira focus, gira intumbero yawe, nurangiza icyo ukora ni iki? Icyo ukora unezeze n'Imana. Nunezeze Imana ukagira n'intumbero yawe, mu by'ukuri ibintu bizagenda neza. Naho nuvuga ngo nkore ibintu kugira ngo nezeze abantu, kada ntaga abantu ushobora kunezeza batatu ariko wa kane akaza kanenga byose ibyo wakoraga. Uranyumva neza? Imana ishimwe cyane. Yesu Kristo nahimbazwe. Iki kintu ngisubiremo, uba mugufi wano ukavuga ngo dore uko areshya, wabyibuha ngo ararya cyane, waba muremure ngo dore uko kireshya, watunga amafaranga ngo yakuri kuzimu, wayabura nta mafaranga ufite ngo nikizi gukora. Ukuvuga ngo rero ibi byo tubigendeyo byo kugira ngo twemeze abantu ntaho twagira. Gira focus, nugira focus ya ntumbiro navugaga kanya kashize, nurangiza unezeze n'Imana, ibyo biraguhagisha ko wowe uri wowe ntabwo uri abandi. Kandi umuntu uzaguca intege akubwira yuko ntaho uzagera, uzamubwire yuko naho wageze nta ruhare yabigizemo kugira ngo uhagere. Ndasubiramo iri jambo, umuntu uzaguca intege akubwira yuko ntaho uzagera, uzamubwire yuko aho ugeze uyu munsi nta ruhare yigeze abigiramo kugira ngo uhagere. Ikindi cya kabiri, umuntu nakubwira yuko ntaho uzagera, uzamubwire yuko ikorosi ryamunaniye gukatamo, wowe ugifite amahirwe yose ugihumeka ryo kuba iryo cross ryamunaniye gukatamo, wowe warikatamo. Sibyo? Kuko hari abantu bananirirwa mu ikorosi rimwe, rya korosi wananiriwemo ukumva yuko nabandi bazarinanirirwamo. Oya, nimba hari abantu bananiwe gukata mu ikorosi rimwe, oya ntibivuze yuko nawe rizakunanira. Byabananiriye mu mihanda yabo, ariko mu yawe mihanda biracyashoboka. Mani gumugisha cyane. So rero tugeze ku cyakane. Cyakane ni ijambo rikomeye ryitwa gutanga. Gutanga. Ni murebe aya maboko yanjye uko ari abiri. Muri yareba ukuntu nyarambuye. Aya maboko abiri. Kumwe kuri hasi, ukundi kuri hejuru. Nigisha kuri iki ryo gutanga, ndagira ngo mucyumve neza. Ukuboko kumwe kuri hasi, ukundi kuri hejuru. Noneho uku kuri hasi, tuvuge mfashe iyi telefone, unsabye telefone, wampaye telefone ko nta telefone mfite muri iyi minsi. Hanyuma kuno kuboko kwanjye kugize gutya guhaye uko hasi. Umva ukuntu ijambo ry'Imana rivuga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo gutanga biruta cyane guhabwa. Suko guhabwa ari bibi, ariko buri umuntu utanga cyane nawe yakira cyane. Buriya nukenera amavuta y'Imana, ikintu cyumvikana neza, nukenera amavuta y'Imana, nukenera kugira amavuta menshi, kavuga ubutumwa mu mbaraga, bitangaza bikaba, ugasengera abarwayi bagakira, ugasengera ibyifuzo bitandukanye mu mavuta y'Imana, uzajye mu butayu usenge, ukora amasengesho yo kwiriza ubusa muri ubwo buryo. Ariko nukenera gutunga amafaranga, nawe uzitoze kuba wayatanga. Iri banga abakristo ntibajye barimenya. Ariko buriya umukristo ubaho mu buzima bwo gutanga, nawe yakira cyane. None se kankubaza ikibazo, ntutanga kimwe cya 10 kandi nitegeko ry'Imana. Iyo bigeze muri kimwe cya 10 wumva yuko batabivugaho. Ariko mu by'ukuri umukristo utanga kimwe cya 10 aba blessed, ahabwa umugisha. Ibi simbivuze kugira ngo ukizane mu itorero iwanje, oya gitange basi waho usengera. Rero gutanga kimwe cya 10 ni itegeko ry'Imana. So ibi bintu bitanu ndimo mbigisha, nabyise ko ari ibintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo. Ngeze ku cyakane nkavuga n'icya gatanu tugasoza. Kuvuga ngo rero iyi mpano yo gutanga bihesha umugisha cyane. Iyi telefone mureba aha ngaha ninyihereza uyu muntu yisabye, urabona hano muri giyewe hasigaye hari vide. Telefone yari irimo ihawe uyu muntu wayinsabaga, ariko mu by'ukuri akaboko n'ubwo gatanze iyi telefone, inyuma ya telefone imwe ntanze
haba hari izindi telefone zirenze izo nge ntekereza. Niyo mpamvu mwabonaga ba Aburahamu bajyaga babaho ubuzima bari blessed, barahawe umugisha. Ukabona Aburahamu ni umukire, ukabona Aburahamu yaragutse, ukabona Aburahamu yateye imbere, nta kindi kintu cyabiteraga. Aburahamu yaratangaga. Aburahamu ikintu cyabaye niki, Imana igeze kumusaba Isaac, Imana umusaba Isaka, yaramufitiye ari umwe ari ikinege. Ariko Aburahamu iribanga yari yararimenye ryo gutanga, arangije aravuga ngo nubwo Imana yampaye uyu mwana Isaka ngeze mu zabukuru, reka mutange. Hari abakristo rero bamaze kwisobanukirwa bazi gutanga Isaka. Bazi gutanga Isaka. Iyo utanze Isaka inyuma ya Isaka watanze haba hari umugisha. Niyo mpamvu Aburahamu yari yarabaye blessed, Imana yaramublessinze, Imana yaramwaguye, Imana yaramuteje imbere kubera iki yari yarasobanukiwe ihame ryo gutanga. So rero ugomba gutanga. Nukenera kugira ngo utunge amavuta menshi, usengere abarwayi bakire, ibibazo byinshi bitandukanye biveho, ubwo amavuta y'Imana yaguhaye uzajye mu butayu usenge, ukora amasengesho yo kwiriza ubusa. Ariko nukenera amafaranga azanwa n'iki? Azanwa no gukora, cyo ni icyambere. Icya kabiri, amafaranga azanwa no kuyatanga. Nudatanga amafaranga nawe ntayo uzakira. Abantu benshi bapurika iyi principe baba batunze. Yes. Kandi gutanga ntibisobanuye ko udasevinga. No. Saving nayo tuzayigisha. Ugomba gusevinga nibyo, ariko ugomba no gutanga. Mu gutanga harimo gufasha abakene, gufasha abatishoboye, gusura abarwayi mu bitaro, ukagira ibyo bashyira ubutanze, sibyo? Gufata kuri wa mushahara uhembwa ukwezi ukaba watangaho 1/10 mu nzu y'Imana, ubutanze, ku blessing abakozi b'Imana ukabahesha umugisha. None se wowe uratelefona umukozi w'Imana guhera mu kwezi kwa mbere, umwaka ugashira, ukeneye ko gusengera, ariko nta n'umunsi numwe uvuze ngo reka mfatire ituro, kamfate iri turo nanjye muhesha umugisha, nanjye mubibeho. Cyo kiba ari ikibazo. Icya gatanu rero nsoza. Icya gatanu nicyo nshorejeho. Icya gatanu nicyo bita gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Birumvikana neza? Gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Muri ibi bintu bitanu, iki cya gatanu nicyo nsorejeho. Gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Umukristo uba mu buzima bwo gusenga akabigerekaho gusoma ijambo ry'Imana, abaho mu buzima bwagutse. Kandi kwaguka mvuga ni ukwaguka mu isi y'umwuka no kwaguka mu buryo bufatika bw'amafaranga n'ibindi bw'ubutunzi. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu bitatu Imana igikorera uyu muntu uba mu buzima bwo gusenga, ageretseho no gusoma ijambo ry'Imana. Icyambere, Imana imuha ubwenge. Icya kabiri, Imana ikomeza amaboko ye. Ntabwo ushobora kunyereka, ntabwo wambwira umuntu usenga uba mu buzima bwo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana ngo amaboko yatentebuke. Oya, amaboko ye ahora akomejwe n'Uwiteka Imana. Hari abantu batatu bazagutangaza umunsi wageze mu ijuru. Umuntu wa mbere, wowe kwisanga wageze mu ijuru. Bizagutangaza uvuga uti ndigezemo gute ijuru, iri juru ndigezemo gute. Undi muntu wa kabiri uzagutangaza nugera mu ijuru, nukuburayo wa wundi wibwiraga yuko yakaryinjiyemo. Wisange wamubuze, uvuga uti runaka ko ntamubona mu ijuru, kandi nzi yuko ari we mukristo wajyaga aterana mu materaniro yose. Undi muntu wa gatatu nugusangaho cya gisambo, wamujura wahora gucira urubanza, wa wundi wahora gutera amabuye uvuga ngo uriya nta gakiza yabona, uriya se nawe yabona ijuru. Nawe bizagutangaza nusanga aryicayemo. Niyo mpamvu ugomba kurinda izamu ryawe, kandi wirinde guca imanza cyane. Ahubwo wowe wikorere evaluation, wikorere isuzuma, umenye ngo mbanye n'Imana mu buhe buryo. Nsubiyemo iki kintu. Hari abantu batatu bazagutangaza nugera mu ijuru. Umuntu wa mbere ni wowe kwisanga ugeze mu ijuru. Umuntu wa kabiri nukubona wa wundi wakekaga yuko azaryinjiramo ijuru ugasanga ntaririmo. Uwa gatatu nukubonayo wa wundi wahoraga
uciraho iteka utera amabuye uvuga yuko ntabwo agakiza yakabona, usange nyamara niwe wicaye muri ririya juru. Rero iyi nkingi ya gatanu cyangwa se muri ibintu bitanu nabigishaga, gusenga no gusoma ijambo ry'Imana bizakugeza ahantu akomeye cyane. So murakoze cyane rero, reka mbashimire mwese ababanye natwe muri uyu mwanya mwiza. Narimo mbigisha ibintu bitanu bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo hano ku Isezerano TV no kuri Yesu Arakiza TV. Mwese reka mbasabira umugisha. Telefone zanjye uzikeneye ni izingizi. Ushobora kuba wenda ibintu mvugiye aha ngaha, ushobora kuba wanyandikira ugambiriye kugira ngo unsobanuze byinshi, kuko mba mvuze bikeya, tuba dufite umwanya mutoya. Uyu munsi rwose numva nari mu mavuta yo kwigisha cyane, ariko ukeneye kugira ngo ngire byinshi ngusobanurira kuri ibintu bitanu nkwigishije bishobora guhindura ubuzima bw'umukristo, nyandikira kuri izi nimero, mpamagara kuri izi nimero 0782 28 48 07. Ndasubira muri mwe 0782 28 48 07. Kuri WhatsApp wambona, no kuri telefone wambona. Shene nshishaho ibiganiro by'ijambo ry'Imana biyobokamana yitwa Yesu Arakiza TV. Jyaho ukande subscribe kuri iyo shene, uzaba ushyigikiye ubwami bw'Imana. Urumva yuko ibintu tuvugira aha ngaha mu by'ukuri ni ibintu bifatika. Ribaza yuko umuntu wumvise ubutumwa ntabwo harimo ubwenge bw'Imana. So Imana bahumugisha kasenga Imana. Mana yacu Mana ikomeye cyane, ndasengera ubwoko bwawe, ndasengera abantu bawe. Reka bahabwe umugisha. Abari badukurikiranye hano ku Isezerano TV no kuri Yesu Arakiza TV, reka bahabwe umugisha, ikiganza cyawe kibaramburweho. Wagura imbago zabo, baha umugisha, kandi ibi bintu bitanu utwigishije ndabasengeye kugira ngo iri jambo ntambukije riherekezwe n'imbaraga zawe. Ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizeye, Imana shimwa, amen. God bless you.